24 mu cyumba uri kumwe n'inda kugera hasi, ubundi wapfuye. No, chérie wanjye ntabwo ari indaya kandi yanatashye. Ko kuva muri ubu buzima turimo tugahindura ubuzima, tukabaho nk'abandi, sibyo? Mama nawe nyine. Ntabwo biguhangayikisha se wowe ubona tubayeho nabi, umukecuru yirirwa? Nakubwiye ngo sohorera iyi ndaya hano. Umva, barambwiye ngo iyo ndaya ntisohoka uko wambwiye. Chérie, indaya atani. Oya, bavuze indaya, ntabwo bavuze we chérie. Okay. Kutamusohora arabura iki? Wabiri buteze? Sha, ndabona warushye, wavunitse none. Ariko mama, ntakundi nyine wese ubundi ko ari uko ubuzima bumeze gusa. Ariko mfite n'amakuru meza, nubwo atari cyane, ariko mfite amakuru meza kubera ko ndi mu kazi mu mabuja dukorana, dusanzwe dukorana mu bisanzwe, ko hari ibintu ntari muzi. Ibihe se kandi? Sinakubwiye ngo ujye witwararika wa mwana we? Ni ikihe kibazo cyakubayeho? Ama ntacyo, ariko ndanitwararika kuko njyewe ubwanjye nkoresha imbaraga zanjye, sibyo? Ahubwo mva nkubwire. Wamwibye se? Byagenze gute? Ndabizi neza, uranzi neza, ndi umwana wawe. Ndabizi ko Uri kumva? nakwibyariye, nzi ko witonda. Ntabwo niba ahubwo ikibazo mfite ariko kikaba n'igisubizo. Ngaho mbwira. Uwo mu mabuja yambwiye ko numvaga ari kuvuga, ntabwo ari njye bibwiye nyine, numvaga ari kubivuga bisanzwe, kumva ko umugabo we yapfuye. Nawe ntabwo uzi ko bari inkuru neza. Oya ma, nyine urabizi ko inkuru atari izanjye kubera akazi, sibyo? Kandi mba mpangayikiye hehe? Mu rugo. Umuryango. Yego, niyo mpamvu rero ibintu by'inkuru ntabwo mbikunda cyane iyo ndi Oya, mu nta kazi. nubwo ari byiza. Iyo ndi mu kazi mba ndi mu kazi. Ahubwo reka nkubwire. Ngaho mbwira uwo mumabuja ibintu Icy'ingenzi. yavuze. Numvise ari kuvuga uwo mugabo yarapfuye, kumva ngo ashaka kuzahinduza ibintu by'ibyangombwa. Noneho umubajije, urumva nk'umumabuja ugukorera, mukorana. None se ubwo uwo mumabuja, nimba umugabo yarapfuye, bihwaniye nawe? Mama, mva nkubwire nyine icy'ingenzi ngambiriye kugira ngo nanjye ndebe ukuntu najya kuruhuka, kumva ubone ukuntu njya mu kazi. Noneho uwo mumabuja arambwira ati rero umugabo we, avuze amazina y'uwo mugabo we, numva ahura n'aya papa, sibyo? Ikintu nakoze, nakoze akazi ke ndagasoza, kumva sinabyitaho ibindi, ndangije. Ngo ibintu byagenze bitera miliyoni 75 zose zishira, bambwira ibintu ayo bambwira ntabwo ari byo, ariko mbwira ntabwo ari byo. Ngo amafaranga wagiye ataka kanya kweri. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Aho makumyabiri na zingahe ziragiye? 32 nazo zagiye ndeba, ariko akabimbwira nkamugira umusazi. Ariko si umva ntugira umusazi ko tubona ibyo ubundi ibyo bintu birabura, sinangomba no kugira ngo nabimubwire. Ko naje kunzengereza ra z'amafaranga yose ni miliyoni 520, hasigayemo miliyoni 31 gusa. Reba ibibazo noneho, kampani ntagiye kuyihomba. Sinzi ukuntu biri bugende pe, iyo twibaza. Brother, bimeze bite kuri kwivugisha? Ufite ikihe kibazo? Nurutse hariya numva uri kwivugisha. Wabaye iki? Ubwo se wowe utuye uturuka he? Utuye uturuka he? Njyewe narinje numva uri kwivugisha. Uje gukora iki se? Narinje kwirebera filime. No se ugende televiziyo. Televiziyo ngiriya, uba wicaye hariya ukareba televiziyo, ngewe sinzi icyo uje Nari kuvuga. kwicara nkareba televiziyo uri kwivugisha. Muragira ngo mfashe kwivugisha se? Oya, nagiraga ngo baze ikibazo ufite. Ariko rero wa mwana w'umukobwa rero, reka nkubwire, sibyo? Uri kunyumva? Ndakumva. Jya ureba ibikureba, sibyo? N'ibyo kwivugisha kwanjye ntabwo bikureba. Muri make urarebye rero ndivugisha, ndi umusazi ndwaye mu mutwe, yego. Bisa nkabyo. Bisa nkabyo. Ntukaganire nk'abasazi rero. Umva petit, umva nkubwire, utazambera nk'uriya petit frère wanjye wundi wirirwa ngira inama nko wagira ngo ari kugira inama Ese umuntu ubona aruta. ibyo akubwira atari byo? Arambwira ibiki? Ese ko wahindutse? Narahindutse nyine. Ntuzi ubundi wagize ngo mwamera nkanjye? Hapi na nubwo. Mufite uko mu mufite uko mubayeho ntuko mbayeho, sibyo? Menya izawe, nawe amenye ize, nanjye menye izanjye, sibyo? Ubwo muri make buri wese amenye ibye. Urakoze cyane. Mugabo umenye ibyawe. Ngende ndumva atari nko kugira ngo se kumbaza ubusa gutyo. Aha bizakugora. Ibiki se bingora? Ese urabona Ariko se shawo ko utarakorera amafaranga afatika, kuba ukiri mu buhumbi mirongo ingahe? Nshakisha uburyo ki namenya manager we, kumva kuri kampani ye nyine. Na n'izi saha. Ariko umva nyine nkubwire. Ibintu uri kumbwira sindabyumva neza mu Mama. bwenge bwanjye. Mama, njyewe ubu tuvugana tumaze kuvumbura ko papa yari afite undi mugore kandi yari Yari afite afite undi kampani. mugore? Nyine mva nkubwire, yari afite kampani. Se noneho wa mama, Rero ibintu biri kujya bingwa mu mati nibyo cyangwa? Mama, ese ubu uri kunyumva? Ndi Uzi ko wagira ngo kukumva. hari ikibazo ufite? Njyewe ibyo umva, ibyo ndi kukubwira, njyewe nari ndi mu kazi bigenda bityo, kumva turavugana, ndasimenya buri kimwe nyine kuri uwo mumama, sibyo? Ngo ese Urumva yari afite uwo undi mugore uwo mumama afite kampani? Cyane, ariko ntabwo Ariko uzi ko byanashoboka? Ntabwo mpagaze neza 100% ko ari uwo mugore, ariko amazina yambwiye, ibaze ko amazina abiri yose ahura n'aya papa. Noneho umva ikirenzeho, iswa kibaho twaryaga neza, twabagaho neza. Wenda Cyangwa iswa ntase iswa ko twari tubanye neza, gute yampishe iyo umva kampani? Mubyeyi rero, wenda se tureke n'ibyo kurya neza, kuko n'ubu ngubu ntabwo murya nabi, sibyo? Ndagerageza buryo ki nkora mukabaho neza, sibyo? Ahubwo njyewe ikinshishikaje ni ukumenya niba koko papa numva yari afite iyo kampani, naho ibindi byo kurya neza muzarya neza mu mbona mugire ikibazo, sibyo? Ariko se Ahubwo se buri impamvu siko atayimbwiye ni ukubera ni uko ntize? Oya, ntabwo nzi impamvu, ko ndabizi ko mwari mubanye neza. Twari tubanye neza pe, ariko rero abagabo b'iki gihe baranahinduka. Ndabizi bibaho, ariko bose ntabwo ari bamwe, sibyo? Ariko byihorere Undi mugore. Byihorere tuzi, sibyo? Ahubwo se twavuze byinshi, mushiki wacu ari wanjye hari? Hari yari ari hano mu kanya twari turi kuganira naho ibyo bintu mbwiye numvise yari yabimbwiyeho. Ubwo rero izo nkuru Mushiki wanjye agira utugambo, nawe namubujije ngo ntazabe. Wowe rero mukuru, dore ni wowe usigaye uhagarariye umuryango, ugira ute ubikurikirane, dore ngewe sinanize, wowe ugenda ubikurikirane urebe ibyo ari byo. Itoreze, ndaje mbikurikirane. Ariko nubwo ntize nzagushyigikira pe. Nubwo mba naniwe nyine, ariko nyine ndagerageza buri kimwe cyose kumva Urundi rugo. nkabikurikirana, kandi byose ndaza kuguha gahunda z'ukuntu bimeze, sibyo? Kandi cyane rwose. Ahubwo ushatse wareka nkajya kuruhuka, njyewe mba numva naniwe, kugira ngo nze kugira gute, nze kubona ukuntu njya mu kazi mu kanya. Abandi turahembwa miliyoni, wowe ugahembwa 70,000, urumva ngo bizancanga, bizangora gute Ubuse zose? Zikumariye iki usibye kuzinywera no kuziha abakobwa gusa? Ariko ayo nywera n'ayanjye. Hari indirimbo bajya ririmba ngo ngayo nywera n'ayande n'ayandi. N'ayawe ndabyumva. Ngaho mve mbere rero yo kuguma mbwira ubusa, murambwira ubusa rwose. Wowe nawe ugiye kungira inama noneho? Nayikugira. Nkande? Nka mushiki wawe. Ufite ubwenge kundusha, yego. Hoya, ntabwo naba mbukurusha. Ariko Ahubwo uzi ko nsigaye mbona ko buri muntu wese yifashe akishyira hejuru, akumva ni umuntu w'igitangaza cyane, ku buryo umuntu wese ubonye ni ukumugira inama. Umaze kugira inama bangahe se nibura numve ko izo nama wabagiriye aricyo zabafashije ra? Benshi. Nkande? Ubwo muri abo ngabo ugiye gushiramo nanjye? Yego. Ewe, inama za ungira inama wowe nanapfa pe, napfa nubwo ndumva. Uranabizi ko si ngombwa kugira ngo wicarane nanjye, sibyo? Aho wicara urahazi, sibyo? Urumva kwicarana nanjye ari ikibazo? Ese ubu utanadukumbuye? Bakumbura se wewe muri akabari? Njye nkumbura akabari, njye nkumbura mu kabari vibe mba nibereyemo. Ureke biriya bintu mbona munyizanishaho by'ibikoma, ahubwo ubundi biriya bintu mubitekereza gute? Ese uba ubona tuzabaho gute koko, kandi ni weho mukuru, uba udashaka Aha, uganiriye neza. Ni njyewe nde? Ni weho. Mukuru wimvugiramo, ni njyewe mukuru, sibyo? Eh. Ubwo ndi mukuru rero, umva nanjye ibyo ndi kukubwira nka mukuru, nka musaza wawe, sibyo? Va imbere, va imbere, ntabwo ndi uwo kuganira nawe. Reka ujye uganira n'uriya, uriya mbona muhuje imico, sibyo? Njyewe ni ahantu duhuriye njyewe, sibyo? Kandi Kuganira utazatuma nkubwira nabi, utazatuma nkubwira nabi wowe. Aha, sawa, kanigende. Genda cyane. Guma aho. Ubundi se nawe nakuzanye ubundi ngo ndi kwivugisha, ndivugisha se? Nivugisha iki? Muri make nyine yarabonye nasaze. Wa musheri wanjye, ako se uriya nawe kamuhamagare numve ko yagira icyo amfasha. Ndabona ibintu byose byanshiranye, gaze yashize, ya matariki y'inzu nayo yegereje. Kamuhamagare numve ko hari ikintu yamfasha. Allo, hani, ça va? Umeze neza chérie? Nanjye meze neza, ariko ntabwo ari cyane, ntabwo ari cyane. Nari nkukumbuye. Si n'ibyo gusa chérie, mfite ibibazo birenze kimwe nashakaga gukemura. Ya, birenze kimwe chérie. Nawe ubwo nyine chérie, nimba byakunda waba umpaye nka tuwasi aho ngaho chérie. Ndayakeneye, ndayakeneye. Yame turaza guhura nkubwire icyo ndi buyakoreshe chérie. Ni ngombwa kuri telefone ngo nkubwire ikintu ngiye gukoresha amafaranga? Ya. Chérie, mpa amafaranga 300,000 nimba uyafite, then tuze guhura nsobanurire. Sawa chérie, kuba ufite ibibazo ndabyumva, ariko nanjye mfite ibibazo kandi nta wundi muntu mfite wo kubikemura. Nshaka undi muntu umfasha gukemura ibibazo mfite. Cyangwa ok, nyemerera duhure. Gusa mbere y'uko duhura nasabaga ngo unyohereze amafaranga 300,000. Niba byakunda waba umfashije bitarenze mu minota 5. Ya, 300 yonyine. Sawa chérie, ubwo turaza guhuza saa 11, nta kibazo. Ndaba mvutse, ndaba mpari. Sawa, ndagukunda. Sawa sawa chérie, turi kumwe. Gira akazi keza n'umunsi mwiza. Muri make witeho hano. Nubwo muri ino minsi uri kwigira nabi, wiyiteho chérie, turi kumwe. Uyu mugabo nawe agiye kuzansaza. None nsigaye mwaka n'300,000 akarekarama. Ubu se njye gushaka abandi? Noneho wa wundi wanjye ejo bundi namwiriyeho, mwita mayibobo, mwita umukozi wo mu rugo. Ariko buriya ntabwo nakwicuza, ntabwo nakicuza. Kiriya gihugu gifite amafaranga kandi nanjye mfite ibibazo byo kuyakemuza. Baby, wakoze kuza kundeba uyu munsi. Sinari nabikubwiye se? Nagombaga gukora mu gitondo gusa, nkaza kukureba nimugoroba. Urazi ko iyo ndi kumwe nawe mba numva noje ibibazo bya garafure byose, mpita numva muri njye birangiye, numva amahoro aragarutse. Ariko nubwo uri kumbeshya ngo uba utuje, wapi pe, mu maso yawe biba bikigaragara yuko Oya, niko abagabo tumera. Yego. Basi rero nimba uba wabyibagiwe, jya ugerageza wishime. Ese sinishima? Oya pe. Kuba mba ngufite byonyine biba bihagije. Mba ndi kubona nyine nta murare, cyangwa hari ikindi kibazo ufite? Erega buriya iyo ufite grand frère ubona ari mu bintu bigoye cyane, burya uko ufite umukuru wawe ari mu bibazo bigiye bitandukanye, ntabwo wakwishima. Birumvikana. Ntabwo wakwishima kuko nta muntu n'umwe hano muri uru rugo avugana nawe. Umuvugishe wese eyabana mwoke nawe ukagira ngo sanabaho. Ntabwo biba byoroshye mbese. Chéri, ku kazi bimeze bite? Cyari cyatumye nguhamagara ku kazi, biri kugenda neza. Save ndi kuyikora neza, ahubwo nari nguhamagaye kugira ngo turebe uburyo ureba ku kazi ukora baguhemba amafaranga, si baguhemba 100,000? Ndimo ntekereza rero ko twafata ariya amafaranga make na sevinze, tugashingamo business yacu, ukaba uyikoramo, ureba ibintu dukoramo n'iby'umuryango, ese uje isaha ku isaha byahomba cyangwa ukabona. Ubundi ninjye ufite chéri, abandi barabeshya. Ntiwumva se? Ahubwo nanjye rero natekereje kubikubwira, ahubwira ati nyine umuntu yashaka ikintu akora, noneho nkava nyine mu kazi k'abandi, nkaza tukikorera, kugira ngo kuko mba mbona grand frère wawe isaha n'isaha yanagutera hanze. Aha ni umusazi yabikora, ko ntabwo yinginga, ko ntabwo aba ashaka kugirwa inama. Mba mfite n'ubwoba yuko isaha ku isaha azanata yasinze, akanagurisha inzu tuba. Ahubwo ntabwo ntekereza ko uburyo akoreshamo amafaranga akoresha umushahara we gusa. Ubundi buriya nimba ari manager, buriya ntabwo ajya agira gutya agakora no mu ya company? Ahembwa menshi afatika, ko niko yambwiye. Icyo nazi ni ingano yayakoresha ku munsi. Ngaho ibaze. Ariko ayo ahembwa yo ni menshi. Erega chéri, ni amafaranga menshi adashira. Buriya se nawe yashira? Cyane rwose. Aya ntabwo yasha. Ibaze ko yanze ko dukora mu mitungo ya data, ngo tujye tugabana 50/50, akavuga ngo azakomeza akorera abandi. Umva ko byaba bikunda, ahembwa menshi afatika. Okay, wenda ahembwa menshi, ariko wapi pe. Reka twebwe twitegure urugo rwacu rw'ejo hazaza, ubundi bya brother tube tubyihorere. Tubyihoreye. Tubyihorere. Ese kutafunze? Ubundi ubwo se twagahise tugenda Nyine ubundi nari nambaye mvuga tugahita ngo tujya kureba nyine. Aya navugaga ngo turagenda, nuzana indi mpamvu mvuga ngo tugende turebe iseta, ubundi dufate ya sheke, tugende tubikuze, dutangire business yacu. Icyo nicyo cya nyacyo pe. Kuko ibintu byo gukorera, urumva nanjye nitumara gukora business nshobora kuyimuhereza nayo akayihombya, yayemera atanayemera simbifunze nsumbane ko bifunze bisumbana. Oya, ishati niko imeze. Ntayigize ngo mbifunze mbisumbana. Iki ngiki ubanza baracyongeyeho nyuma, hari babuze uko Ni babigenza. inyongezo se? Ni Niko ndi inyongezo. kubibona ahari. Ariko Ndabona ari ndagukunda. inyongezo. Nanjye ni uko. Ariko abakobwa bose babaye beza nkawe byaba ari byiza cyane. Si yaba paradizo, kandi ntabwo byakunda. Ubwo se Satani yakura he Izi nka abakozi? Grand frère, ukuntu nifuza ko yakunda umukobwa mwiza nkawe kandi udakunda ibintu, ukunda urukundo. Grand frère wawe rero abakobwa bamukunda nako ntabwo Byananiye bamukunda. Mfungira. Bakunda imitungo yiwe. Imitungo. Amafaranga nashira uzaba Ntabwo ureba. azashira ya grand frère, ko n'ubundi nashira azaza nsore mu mitungo ye, nako ya Urasetsa. data, atubwire aduhe nk'10,000 cyangwa 100. Nayo Ubundi nimugira byose amahirwe tubyimenye. mukayabona. Nayo nimugira amahirwe mukayabona. Funga vuba tugende, ndumva n'imvura itangiye guhinda, itatunyagira tutaragerayo. Ah, Yesu we, uyu munsi nta n'umutaka nazanye, yatunyagira pe. Oya, turi burebe ka taxi voiture ariko tugendamo ka makeya. Akanambara n'isaha. Ambara tugende tujya kureba ibyo ari byo. Aya maya data. Waguze agasaha keza. Ni nziza, subize se ufite n'umugabo ari gukeye. Yewe, ntabwo byabura kibagirwa telefone. Tugende nyine, nta kundi. Wakinga hose, ah, Mr. Grand frère. Ko wisetsa se? Uyu ni Grand frère, musuhuza. Meze muterata abasore? Basore kandi. None Brian, Chéri. Abasore z'inshuti zawe nababonye. Ni uko nguko yibera. Oya, nababonye. Baby, Nababonye. ndagusanga ku muhanda, reka mbanze mvugane na Ariko Grand no frère, musore ni mujya- mwiza w'inshuti yawe, ni mwiza. Reka twese, reka mubwire. Wambwira ngo ndabikunda, ahubwo mbonye ko ari wowe ubikunda kundusha, kuko urya neza. Ibyo byihoreye man, ngaho mbwira icyo, ngwino umbwire. Uranyuzwa n'iya ese ahubwo? Ngo reka Njye nari ngiye, ngwino umbwire ibyo ushaka kumbwira njye. Reka nze nkuganirize uburyo uno musore ari mwiza.